wakibaza uti ni iyihe mpamvu dutangiranye n'iyi ndirimbo? Ubaye uri umubyeyi cyangwa se undi muntu wari wese nta kuntu utababazwa n'iyi nkuru. Yo, ni agahinda ku nshuti, abavandimwe ndetse n'ababyeyi b'umwana witwaga Umuhire Ange Cecile w'imyaka 12 wigaga mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye mu kigo cyitwa SC Musanze kibarizwa mu karere ka Musanze. Uyu muziranenge witabye Imana ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa gatanu mu 2023. Icyabaje kandi kikanashengura abantu ku rupfu rwe ngo ni ukuntu yari amaze igihe arwaye ari nakavurirwa mu ivuriro ry'ikigo, hanyuma ngo ubwo yari amaze kubona ko ubuvuzi arimo guhabwa ntacyo buri kumumarira, ngo yaba yaregereye ubuyobozi bw'ikigo abusaba ko bwamuha uruhushya rwo gutaka ajya kwivuriza mu rugo. Ubu buyobozi ngo ntabwo bwashatse kumwumva, ndetse we ngo bwanamuteye utwatsi bumubwira ko agomba gukomeza kwivuriza mu ivuriro ry'ikigo ngaho yamaze ibindi byumweru bibiri arwariye bikaza no kurangira ari naho apfiriye. Andi makuru kandi aturuka muri iki kigo avuga ko inkuru y'urupfu rwe yaba yaramenyekanye hashize amasaha agera kuri atatu apfuye, ibi bivuze ko atari yitaweho n'abari bashinzwe kumureberera. Isano. Umuyobozi wa SC Musanze Padiri Nikwigize Flora yagombaga kugira icyo atangaza by'umwihariko ku mpamvu zatumye umwana yitaba Imana, aho yatangaje ko Umuhire yapfuye urupfu rutunguranye. Yavuze ko kuwa kane ubwo hari ku itariki ya 11 Gicurasi mu 2023 Umuhire yagiye ku ivuriro ryigenga riri mu mujyi wa Musanze ryitwa Prominibisi, aho yivurije ijisho ariko akaba yaranavugaga ko ababara umutwe. Uyu muyobozi w'ikigo yakomeje avuga ko mu masaha ya saa tanu yari yagarutse, hanyuma kuwa gatanu nijoro nka saa 2:45 ati nagiye kumureba n'undi munyeshuri bari kumwe mu ivuriro ry'ikigo mubaza uko amerewe, ambwira ko ijisho ryakize ariko by'umwihariko ko umutwe ari ukiri kumuzengereza. Ati nibyo naherutse rwose. Nyuma ngo yaje kwakira amakuru avuga ko uyu mwana yitabye Imana kandi ko ngo nabwo yabibwiwe n'umuforomo wo ku bitaro bya Ruhengeri. Padiri Nikwigize avuga ko andi makuru ajyanye n'urupfu rw'uyu munyeshuri yayamenye nyuma y'uko yitabye Imana, ngo yabwiye ko kuwa gatanu nijoro Umuhire yararanye na mukuru we wiga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye, bigeze nijoro rero ngo yaba yaraje gukomerezwa. Uwo muvandimwe we yitabaza animatrice unashinzwe abarwayi, ahageze asanga ameze neza anabasaba kongera kuryama, ariko ngo bajya gutabaza animatrice n'uko Umuhire yari amaze kwitura hasi. Ngo umuyobozi ushinzwe imyitwarire mu gitondo cyo kuwa gatandatu ku itariki ya 13 Gicurasi mu 2023 yahamagaye iwabo w'umunyeshuri ababaza niba asanzwe arwara uburwayi bwo kwitura hasi. Padiri Nikwigize yakomeje agira ati "Njye ubwo mu gitondo nari nagiye gusoma misa ariko nta makuru yo kwitura hasi nijoro nari mfite. Umuryango utuye hano hafi waje kumureba usanga ameze nabi, bamushyira mu modoka bamujyana ku bitaro bikuru bya Ruhengeri. Mvuye mu misa umuforomo wo kuri ibyo bitaro ufite umwana hano yahise ampamagara ambwira ko umunyeshuri yitabye Imana kandi ko bamugejeje ku bitaro yagagaye." Padiri Nikwigize yavuze ko iperereza ry'abaganga ndetse n'inzego z'umutekano ari byo bizagaragaza icyishe umunyeshuri. Aganira n'umunyamakuru wa Swahili Dos Wakimu, umuyobozi w'iki kigo kandi Nikwigize yagize ati "Ivuga ko uyu mwana yaba yari mu ruhushya rwo kujya kwivuza si byo, kuko uyu mwana yagiye kwivuza muri Prominibisi mu mujyi wa Musanze." Icyakora padiri avuga ko bishoboka ko animatrice yaba yaragize uburangare ubwo umwana yituraga hasi atwara urucuka, ariko kose ntiwahakana ko hatabayeho uburangare kuko icyo gihe bihita bimenyekana ko yituye hasi yagombaga guhita yoherezwa kwa muganga. Yanahakanye kandi byavugwaga ko uyu mwana byamaze ibyumweru bibiri arwaye. Ibyo kuba kandi yarasabye uruhushya akarwimwa nabyo yabivuzeho muri aya magambo, nta ruhushya yigeze asaba ngo arwimwe. Ibyo ntekereza ko nta murezi wabikora. Abajijwe kandi ku kuba harashize amasaha atatu inkuru y'urupfu rwa Cecile itaramenyekana nabyo yagize icyo abivugaho, aho yagize ati "Biragoye ko navuga ko hashize amasaha atatu yose bitaramenyekana, kuko mpamya ko famiye ye bamutwara batari bazi ko batwaye umurambo, bari bazi ko bagiye kuvuza umuntu apana umurambo. Niba rero baramushyize mu modoka bakamujyana kwa muganga yapfuye, ntekereza ko abaganga aribo babihamye, ariko abo muri famiye ye baramwambitse bamujyana ku modoka bagiye kumuvuza. Gusa ngira ageze kwa muganga bambwira ko yamaze gushiramo umwuka." Uswe Kimbo rero yongeye kubaza padiri ati "Umuntu asesenga ubwo yakumva ko yapfuye bari mu nzira?" Kuri iki padiri yagize ati "Ibyiza nakwirinda kugira icyo mvuga, ntekereza ko abaganga bafite ubushobozi bwo kugaragaza igihe umuntu yaviriye mu mubiri." Avuga ko umuryango w'umwana baguye mu kantu,
ariko ko nta kintu na kimwe kigaragaza ko barakariye ubuyobozi bw'ishuri ndetse ko we n'undi mupadiri w'umwepesikopi basuye umuryango bakifatanya mu isengesho mu kiriyo muri rusange. Padiri yagize ati rwose n'agahinda. Ese Musanze yari isanzwe ifite abanyeshuri 850 none ubu ni 849. Yavuze kandi ko yari amaze imyaka 5 ayobora ririya shuri. Yongeraho ko kandi gupfusha umunyeshuri byaherukaga mu 1995. Byari biteganyijwe ko umwana aza gushyingurwa uyu munsi ku itariki ya 15 Gicurasi, ariko iyo gahunda ikaba yasubiswe kugira ngo apimwe harebwe icyamwishe. Reka twongere tumwifurize kugira iruhuko ridashira kandi Imana imwakire mu bayo. Nyuma y'uru rupfu, umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry yahise atangaza ko ku itariki ya 13 Gicurasi mu 2023 RIB yahise ita muri yombi. Umuforomokazi wari ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri muri SC Musanze, usanzwe witwa Nyiramugisha Jeanne, ukurikiranyweho icyaha cyo kwirengagiza no kwanga gutabara umwana wari urembye ndetse bikamuviramo no gupfira kuri iryo shuri. Uyu muforomo rero ngo afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Muhoza mu gihe iperereza rigikomeje, hanatunganya dosiye kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. RIB iramenyesha abantu bose ko kwirengagiza gutabara cyangwa gutabariza umuntu uri mu kaga ari icyaha gihanwa n'amategeko, ikabasaba kubyitaho. Iyi nkuru ikimenyekana, komenti zahise ziba nyinshi ku mbuga nkoranyambaga. Uwitwa Nko Gabi agira ati inshingano zo kwita ku buzima n'umutekano by'umwana woherejwe ku ishuri ziba zireba ubuyobozi bw'ikigo. Igihe cyose umwana kiri mu maboko y'ikigo, uyu arasa nk'aho yatungaga agatoki ubuyobozi bw'ikigo anashaka kugaragaza ko nabwo bwabigizemo uruhare. Icyaha Nyiramugisha akurikiranyweho cyo kwirengagiza gutabara uri mu kaga gihanwa n'ingingo ya 244 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Ugikurikiranywa ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka 3 niho azaba itari munsi y'ibihumbi 300 ariko itanarenze n'ibihumbi 500 by'amafaranga y'u Rwanda. Umuntu wese kandi ufite inshingano zo kwita ku mibereho y'umuntu, kubw'inabi umwicisha inzara, kutamuvuza cyangwa se umwima ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyashobora kurinda ubuzima bwe, guhungabanya atagambiriye kwica abakozi icyaha, utamurinda cyangwa umwima ikintu cyose cyashobora kurinda ubuzima bwe, guhungabanya ariko atagambiriye kwica abakozi icyaha, iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7. Icyo cyaha kivugwa mu gika cya mbere cy'ingingo gikorewe umwana cyangwa undi muntu udafite ubushobozi bwo kwirwanaho kubera imiterere y'umubiri cyangwa se y'ubwenge bwe muri rusange, igihano gihinduka igifungo kitari munsi y'imyaka 10 ariko kitarenze imyaka 15. Iyo uwakoze icyaha yari afite ubushake bwo kwica igihano kiba igifungo cya burundu. Hari hashize igihe mu Rwanda hadaheruka kumvikana inkuru nk'izi z'abanyeshuri bapfiriye mu bigo bigamo. Reka nanjye nsoze nihanganisha umuryango wa nyakwigendera. Imana imwakire mu bayo. Sano.